Right mu sore arakubwira ngo who's that? Arabaza akandi kantu wumvishe ngo niki mushaka reka dutangiye tukwakira bro. Freshies. Eh tutwibwira na first time genius. Eh kirapeye kabisa. Gamata byaye amavuta Maria huye n'umuhungu we. Ugura ibitenge mujye guhemba ndimba tarakuriwe. Jahe kuburyo ari bye. Kigali bihuha kweri. Ngo nasha dibusu umubyeyi. Buryo ngo numumineri. Sacripa, Nicabo Macabo, me, Abagomina Gamba, and you are carrying back Ruba. Alright, can you come on? That's what you are. I thought I would done Dimbatia, a pretty way, which you don't know how to win Kagoma, Kagoma, where you mean Kagoma? Kagoma in December, Munda Chani. Nakurichira, and your mate, Kayacho, Mumbanichiza, too. Ndacyitirira kuko nanjye mba ndi mu bicu tu ubwo ukana umeze neza eh ntutinda kabisa eh nge bakorome ni rya bakobwa nge hari wenda ikintu nabonye kuri wowe ufite tatu zitandukanye ariko se tatu zawe ni washyizeho mbere muri zose hari ku maboko hari hano na hano na hano hari microphone ibindi bimwe mu bintu wenda turi kunagarukeho nihe ya mbere washyizeho nashyizeho ni umusaraba Nivuga ngo wagiye wongera ibindi bintu nshyiraho utundi tuntu nshyiraho utunyenyeri n'iki byose kabisa zimazeho igihe kingana gute imyaka nk'itanu uzifite nzifite uri muri games na hip hop ariko ahubwo bite tujya washyizeho tatu uri muri uri umuhanzi nari umuhanzi nari umuraperi kuko nje nduwa kera nduwa zamani ntangiye kera cyane utavuga ngo urayizi mwari cyane imihanda sometimes ko bari abatipe barandikaga nkandika The Collis body, cyangwa se vodka ngira ngo umuntu wayinyweye haba byumvira iri special strong ni no gushyira mu ngiwe ikabindi kinandi ikabikurimo inakwe All right munyaro kiri muri supermarket zitandukanye rwo mwigure Collis tukomere mu gwa Kagoma Kagoma reka twigendera umuziki wo utangiye ryari neza ko imyaka ndiko ni kuba myinshi neza ku buryo buri professionnelle ni umwaka ushize ngabushize kwa 10 mbere narakoraga natangiye nko muri 2010 ariko narandikaga nkagenda nka recording ariko indirimbo nk'abajama umunyamakuru yagakina rimwe karafasha ariko ubu ngubu mbirimo neza ubu ngubu warakaye bemeze nabi cyane ahubwo abaraperi bo mu Rwanda bitoro ni munyitonde ndabwo ngoma kandi ndabishonje ahubwo abaraperi bo mu Rwanda tugaruka kuri iyi ndirimbo twamaze kubona wenda turaza kureba icyo wazanye uyu munsi ariko kuri who is that igitekerezo cyaje gute kugira ngo wandike iyi ndirimbo who is that yeah who is that rero ukuntu igitekerezo cyaje abaraperi bo mu Rwanda buri muntu wese bavuga ninjye urenze none narindi kwibaza sinzi ukuntu narindi kwibaza ariko ko nabantu bashyashya muri game bazi bavuga ngo nibo bami mu byukuri habaye hari igikombe hariya cya hip hop mu Rwanda ndi wagitwara nsanga bamwe barakotuye nyine mwarabibonye utarabibona ari kuri YouTube yarabireba tu bose n'abamenshoninze bose barimo tu kabisa bajye bavugira mu bikorwa ibintu byo kuvuga ngo nabami ngo bice ku ntebe intebe bro nta ihari byararangiye ibyararangiye ahubwo nibakora bitwe nje nyine ubushakashatsi nakoze byarangiye mvuga nti nta ukwiye kwicara kuri iyo ntebe kuko iyo ntebe nta nihari ahubwo bo nibakora kabisa reka twigendere let's go straight to the point dufite Kagoma umwe mu baraperi bakizamuka watubwiye ko ubu ngubu uri muri drill warakoze ni na old school uyu munsi ikikugenza indirimbo yawe nshya yitwa gute watuzanye indirimbo yitwa ibihuha indirimbo yitwa ibihuha nariciye ndareba nsanga ibihuha biri guca ibintu hano hanze bro kuri social media ibi n'ibi ni guca ibihuha
Ni kagoma tuze tumureba nyine mu ndirimbo none dute tunaganira nawe cyane tumenye none ngo upcoming projects biyagaze gute dore ko muziki nyarwanda ukije dufata indi ntera ejo bundi muzaguca kuri Trace Music kuri MTV amatandukanye ni ibintu twifuriza muziki nyarwanda ariko mbere na mbere katunze ture ndirimbo yawe turebe koko izashobora guhatana kuri icyo ya ni mubirebe none kabisa ariko genera na manitsi Right, and jambo nalibonye ni unlimited massive. Kagoma ninda kose video ya we ninda kose audio. Ya audio nuri ya mwabonye yitwa Tyra Beat ni unkorera indirimbo. Hanyuma video ni Black Massive, my brother Black Rap Nation ndakubona aho ngaho. Kabisa nabo ngaho. Nabo ngaho. Ako aba producer basigaye baririmba, aba DJ bakaririmba, bre waririmbye. Reka ibi bintu na muntu warubize. Ibintu na muntu warusuko bigomba kubaho. Ese bwo bwe kari kuri dizinga mixtape. Ari gusura ibintu dore kana sine barafeature abandi. Hano ufite ibibazo na hereye karemba. Yaje rero bifite ibibazo kuri Kagoma na Jacobine. Zwaje tutubaza kimwe kimwe nta kibazo nanye kimbaza aho ndagisubiza. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo umubwire aturirimbire ku ndirimbo za mbere yumvishaga abajama b'imirongo. Verses. Ni tujera yo bazanuma babonye igihuru kibyaye igihunyira ndacyandika verse ndi guharura inzira El Fenomeno bababwiye kenshi ko harundu zaza abahagakiza batambaza kugakiza skripa nuko niko kera wakora navugaga ko nzaza tu umaze gukora nk'indirimbo singaye bro izifite amashusho n'eshatu ariko izo mfite tu zinga 20 wasohoye iziri recorded kabisa ari kindi kintu wendana nabonye no muri mu ndirimbo yawe wabaye imipira yanditseho amazina yawe ari Kagoma hasi ari hano ariho n'ikinyoni nyine kimeze neza ariko se bro ibi bintu ntabwo bizakubuza kuba wakora hip hop neza ukaba kwigira muri fashion oya ntabwo ari fashion ahubwo njyewe mba nshaka ku brandinga izina ryanjye tu kubera yuko imipira nkunda kwambara yose ibiriho Kagoma imyinshi ni ukuvuga ngo umuntu azajya mbona ahite amenya nta bintu byo amenya wari nta kibazo kabisa na muri sangiza carrière oya nta kibazo ni bana bahe bahanzu uziko ubu ngubu bameze neza wemera mu Rwanda ndacyari ko bazi kibazo cyo gushyira cyane twagiye kubanza imbazo mu baraperi barahari benshi barahari benshi ariko abangaba bari kuzamuka tu bahishike vini ba Barasine Betray maniga Betray aranzi kabisa twatangiranye music Kabisa nizi mvuno niko bona buruno muziki ziri gutuma sometimes ujugira n'ibyiyumviro byo kure imvune rero nezigize nko mu myaka 3 nishize nari narabyihoreye nkandi imirongo igapfu gusa sinyisohora ariko ubu ngubu ewana aka kaya nta mvune ndi kubona kuko rwose imvune nimba nagiye muri Philip
imvune ni iki mba niteguye guhura nazo nzabitari kabisa ntabwo uzabiri tayari kabisa cyakomeje ikibazo kandi kibazo ni ngo umubaze project nyine adufitiye filimi wende cyo nibaza kugisohorezaho cyangwa akakivuga bibaza aragisohorezaho ni jambo cyane manyi na pia bakunzi yo nabije shakiti ni kibazo ikibazo ngewe ndi bubaze kagoma ntago ari bibazo by'abantu banditse ukora umuziki wa hip hop drill ni iki byose ntago ugitangira wumvaga ko uzaguma muri old school nguvuge ngo ngewe hari abahanzi benshi tubona n'ubu ngubu ushobora kuvuga ngo ngewe kabisa ngo ntago nayihimukira injyana ntago nabigenze gutya no gutya ariko ubu ngubu uri muri drill kubera iki wumva wahindukana n'ibya wahindukana n'ibihe nje rero ikintu navugaho ngaho ni ukuvuga ngo ngewe ntago ndi limite nje ndirimba rap wa ma beat nushaka uzame beat y'igisope nje nzaririmba nge nabwo nzigenda ngo nifunge muri old school cyangwa new school cyangwa indi injyana igezweho nge ngendana nayo kuko mba mbishoboye ngegabare wasanga nabyo babazi nge se ko nterekamo imirongo wasanga ibyo bintu nyine batabyumva neza yego baba babitinye bagahita bivugisha ngo yange ibaze rwose babyanze kubikora ukabyikorera ukiyewa injyana izaza yose apfa kuba ari hip hop nzayikora kabisa alright kagoma reka tugushimire jambo ku bakunzi ndetse n'ahantu basanga ibihangano byawe even that project zizirimbe yeah upcoming eh mba ntereye kuri icyo cya project mfite project iri muri studio deja yamaze kuba recorded na Fireman yitwa ikirenge izasohoka nko mu kwezi gutatu mu kwa 12 kabisa abafana rero nabasaba kujya kuri YouTube channel yanjye ni Shine Jacob Kagoma bakareba ino brand new ibihuha bagakora subscribe comment like na share hose mu byagize mu gihugu bayinyanya gize rero bakwira kwiza iki ntago ari igihuha ndi kuvuga ni babisant bro asant kabisa abantu bashaka indirimbo zawe ni Shine Kagoma Jacob Kagoma right bakajya kuri YouTube bagahita bayireba barebe ibihuha ni umuhanzi nyarwanda uri kuzamuka neza ahangaha biraza akudufasha no guteza imbere umuziki wacu reka twikomereze tugaruke mu kanya gatoya muri The Play kuri BTM TV don't forget ko turi kumwe na Codis kinyobwa beer that's a beer umuntu utaramenya ibyiza by'ibyeri rwose ashaka kukomera igura atesting aracyumva ibihuha kandi tugende reka tugende turagaruka mu kanya gatoya